Tuyizere Patrick, ndi umubwirizabutumwa bwiza. Insanganyamatsiko tugiye kwigira hamwe ni imirire yugarira indwara. Niyo nsanganyamatsiko yacu, imirire yugarira indwara. Reka rero dusenge hanyuma twige ijambo ry'Imana. Turagushimye Data mwiza uri mu ijoro, tugushimiye ko duhuje, tugushimiye ko uhaye benshi kumva, ngaho ubumvisha ibyo ushaka, ijambo ryawe uridukomerezemo mu izina rya Yesu, amen. Nk'uko tumaze kubivuga, insanganyamatsiko yacu ni imirire yugarira indwara. Ubutumwa bwiza buheruka aribwo bwa marayika wa gatatu kandi uri mu ijwi rirenga. Ubwo ku basomyi muri Bibiliya ni Ibyahishuriwe 14 umurongo waho wa mbere ndetse n'Ibyahishuriwe 18. Iyo mirongo yombi iyo uyisomye kandi ukayisesengura, usangamo ubutumwa bw'abamarayika batatu: marayika wa mbere, marayika wa kabiri, marayika wa gatatu. Warangiza wakurikirana ibye, ugasanga uyu marayika wiyunzeho marayika wundi bafite inshingano iremereye cyane kandi ikomeye mu butumwa bwiza buheruka, kuko bafite inshingano yo kwita ku bantu, ku magara yabo, ku by'umwuka byabo ndetse no ku mibanire yabo n'abandi. Niyo mpamvu ubutumwa bwiza buba ari bwiza iyo ababugize kandi n'ababurimo bashoboje kubana neza n'Imana, ibyo bakabyita kwera, barangiza bakabana neza n'abandi bakabyita gukiranuka, ndetse barangiza bakibanira neza ubwabo. Ntabwo Imana izakira abantu mu bwami bwayo batigeze babana neza nayo, batigeze bera. Ntabwo izakira abantu mu bwami bwayo batigeze babana neza n'abandi. Ntabwo wasenga kandi urwana, ntabwo wasenga kandi utukana, ntabwo wasenga kandi ubuze abandi amahoro, nurangiza ngo uzikore uvuge ngo ugiye mu ijuru Imana ikwakire. Ntabwo byakunda. Niyo mpamvu mu gitabo cy'Abaheburayo 12 umurongo wa 14 haratubwiye ngo nuko mugira umwete wo kubana n'abantu bose amahoro n'uwo kwezwa, kuko utejejwe atazareba umwami Imana. Mugire umwete wo kubana n'abantu bose amahoro. Ijambo ry'Imana rishaka kwerekana neza yuko utabanye n'abantu bose amahoro ntabwo waba ukiranutse, kandi abakiranirwa ntibazarikandagiramo. Mugire umwete wo kubana n'abantu bose amahoro, nimurangiza mugire n'umwete wo kwezwa. Kuba urumva yuko kwezwa ni imibanire yacu n'Imana, gukiranuka ni imibanire yawe na mugenzi wawe. Noneho marayika uheruka, inshingano afite iremereye cyane, harimo no kongera kwereka abantu uburyo bakiyitaho. Muri Bibiliya ijambo ry'Imana rigerageza kutubwira imwe mu mirire ariko yaba yugarira indwara. Niyo nsanganyamatsiko turi kuganirira hamwe. Mbere yuko tuyivugaho, mbabwire yuko ingingo yitwa kurya yazanye n'umuntu. Umuntu aremwa n'icyitwa kurya nacyo cyari kije. Niyo mpamvu Imana itapfuye gutanga ibyo kurya byose ngo abantu bazashyire mu nda zabo bazarye, ahubwo yatanze ibyo kurya bifite originali yabyo. Mu gitabo cy'Itangiriro 1 umurongo wa 29, ijambo ry'Imana ryandika amagambo atubwira ati: kandi Imana irababwira iti, dore mbahaye ibimera byose byera imbuto biri mu isi yose, n'igiti cyose gifite imbuto zirimo utubuto twabyo bizabe byo kurya byanyu. Imana irababwira iti, dore mbahaye ibimera byose byera imbuto biri mu isi yose, n'igiti cyose gifite imbuto zirimo utubuto twacyo bizabe byo kurya byanyu. Nubwo imboga ari nziza, nubwo ibinyobwa ari byiza, ntabwo Imana yihutiye kubahereza ngo ibahereze imboga arizo barya. Ibi bisobanuye iki? Imana yabahaye imbuto mbere y'ibindi, ngo abe ari byo kurya bagomba kurya mbere y'ibindi byose. Kandi irangije kubaha imbuto, irababwira ngo
ku izo mbuto muzibande ku byo kurya ariko bifite utubuto twabyo. Ni izi mbuto ariko zifite imbuto zabyo. Izi mbuto zifite imbuto zazo, izi benshi babona muri Afurika, mu Rwanda n'ahandi, zifite umwimerere mu gukiza, mu gukingira, mu kurema, mu kuvugurura kuruta izindi zose Imana yaremye, kuko mu by'Imana yari yapanze ko abantu bazarya mbere ni ukurya imbuto ariko zifitemo imbuto zazo. Mu kurya zino mbuto bamaze kuzirya, muzabisanga neza muri Zaburi yuko bamaze kurya imbuto nta munyembaraga, nta munyantege nke wabagamo. Niko Dawudi yivugiye muri Zaburi, nta munyantege nke wari kubaho. Abasoma mu bindi bitabo, mu gitabo cyitwa Inama ku mirire n'ibyo kurya, ijambo ry'Imana ritubwira impamvu umusaruro mwiza wo kurya izi mbuto, umusaruro mwiza wo kurya ibi ngibi icyo byari kubabyarira. Handitse icyigisho kivuga umurage wo gusigingira, ni paje yacyo ya 117. Man came from the hand of his creator, perfect in the organization of and beautiful in the form. Umuntu yavuye mu kiganza cy'umuremyi we yera kandi atunganye, afite n'ubwiza butangaje. The fact that he has for 6,000 years withstood the ever increasing weight of the disease and the cream is the conclusive proof of the power of endurance with which he has first endured. Igihamya gifatika cyerekana mu myaka 1000 bigeze muri 6 ikiremwa muntu kimaze, tubona gusigingira n'indwara bikomeje kwiyongera umunsi ku wundi. Had Adam originally possessed no greater physical power than men now have, the rest would these have become extinct. Yabaye Adamu yabaye mu mpagarike yuko yaremwe atare akanyakanya, bivuge gutyo uyu munsi inyoko muntu yose yakabaye itakiriho. No kuba turiho nuko Adamu yakanyakanyaga, no kuba tukiriho uyu munsi abantu bakarya ibyo bashatse kandi bakabaho nuko Adamu yari afite karite. Ibyo byose agikora ibyaha byanga bikunze hari hinjiye umurage wo kurwara. Noneho hepfo batubwiye amagambo akurikira. Moses, the first historian, gives quite a definite account of social and individual life in the early days of the world history. Mose umunyamateka agerageza gusobanura imibanire y'uko bari babanye n'abandi n'uko abantu bari ku isi. But we find no record that in fact was born blind, deaf, crippled or imbecile. Ariko umunyamateka Mose ntaho tubona yigeze yandika yuko hari umwana wavutse atuzuye, hari umwana wavukanye ubumuga. Nta twereka neza yuko hari umwana wavutse atabasha kumva, atabasha kubona. Ndetse no mu gihe cya Mose ntaho tubona havutse umwana ufite impagarike mu bwenge, hari ikintu abura. Ibi byose no byerekana yuko abantu baremwe bari kurya ibyo, abantu baremwe na mbere bari bakomeye. Ibi byose ni umurage wo kurya neza bari bafite. Noneho bantu b'Imana mudukurikiranye, ndabibutsa yuko Imana mu byo kurya yaremeye abantu mbere harimo imbuto. Izi mbuto zakurikiweho muzabona yuko abantu izi mbuto zari zisanzwe ari umuti. Mu gitabo cyo muri Ezekiyeli 47 umurongo waho wa 12, ijambo ry'Imana rigeza tubwira n'amagambo akurikira avuga ati: ku nkombe z'uwo mugezi mu mpande zombi hazamera igiti cyose cyera ibiribwa, ibibabi byabyo ntabwo bizuma, n'amatunda yabyo ntabwo azabura. Bizajya byera uko ukwezi gutashye, kuko amazi yaho ava mu buturo bwera. Amatunda yabyo azaba ibyo kurya,
nabyo ibibabi byabyo bizaba umuti wo kuvura. Ahangaha nagambiriye gusa iri somo, imbuto zabyo zizaba ibyo kurya, amababi ya bino biti azaba imiti yo kuvura. Ijambo ry'Imana ryifuza ko abantu bose baba ari abahanga mu kwikingira. Ijambo ry'Imana ryifuza ko buri muntu wese yaba azi kubungabunga neza impagarike ye. Ijambo ry'Imana ryifuza ko umuntu wese yaba azi gufata neza amagara ye. Ijambo ry'Imana ryifuza ko abantu bose babaho ari bazima. Ntabwo ijambo ry'Imana ryifuza ko abantu babaho baramutse barwaye. Niyo mpamvu bakundwa mudukurikiranye, ndabibutsa yuko muri Bibiliya ijambo ry'Imana ritubwira ngo nuko namwe ibyo mukora byose mugire kwirinda. Mu gitabo cya kabiri cya Petero 1:5 ijambo ry'Imana riravuga riti ingeso za gikristo zirazwi zarizo. Kuvuga ko uri umukristo ni uko ufite ingeso z'abakristo, harimo no kwirinda. Kwirinda ni iki? Ni ukwibuza, ni ukwigomwa, ni ukwifata ugeze ku byo wemerewe. Nubwo byari byiza ntibisobanuye ngo ugende uhita ugotomerera ko oya, ahubwo ni ukubyifata, ni ukubyibuza, warangiza ukaba wirinze. Ugomba kwirinda kandi ukirinda muri byose. Ukirinda mu kurya, mu kunywa, mu kwambara, mu miryamire ndetse no mu mirimo ukora. Iyo wirinda neza ibyo byose uba ugerageza kubishyira mu bikorwa. Ijambo ry'Imana abasoma ibindi bitabo mu cyitwa Wifuzwa ibihe byose ni paje 425. Ijambo ry'Imana rivuga amagambo akomeye, ngira ngo mwebwe mwese mudukurikiranye muyumve kandi muyazirikane. Handitse amagambo akurikira: aya masomo ni ayacu natwe uyu munsi. There are conditions to be observed by all who would perceive the health. Hari amategeko akomeye kandi y'ingenzi agomba gukomezwa n'abantu bose bashaka ubuzima bwiza. All should learn that what these conditions are. Kandi abantu bose bagomba kwiga mu mategeko yariyo. The Lord is not pleased with ignorance in regard to his law. Ntabwo Imana ishimishwa n'ubujiji bwatuma wica amategeko yayo, either natural or spiritual, yaba asanzwe cyangwa se y'umwuka. We are to be work together with God for the restoration of health to the body as well as the soul. Tugomba kuba turi abantu bafatanya n'Imana mu kuvugurura amagara y'abantu, imibiri ndetse n'umwuka. Buri wese ni umukandida wo guhuza n'Imana mu kuvugurura ubuzima, ariko akita kuri ya roho nziza mubiri muzima. And we should teach others how to perceive and recover health. Tugomba kwigisha abandi uko barinda kandi bagafata neza ubuzima bwabo. For the sick, tugeze ku barwayi, we should use the remedies which God has provided in nature. Tugomba kubigisha imiti yoroheje Imana yabaremeye karemano. And we should point them to him who alone can restore. Tugomba kuba hafi kandi tukabakomeza, tukabereka abasha kubavugurura. It is our work to present the sick and the suffering to Christ in the arm of the faithful. Tugomba kubashyikiriza abarwayi, tugomba n'ababaye, tugomba kubashyira mu kiganza cyuzuye kwizera. We should teach them to believe in the greater healer. Kandi tubagezeho tugomba kubigisha kwizera umuganga mukuru. Ngaya amasezerano twahawe. Ubutumwa bwiza buheruka tubwiriza ni ubugamije kwereka abantu roho nziza mu mubiri muzima. Ntabwo Imana ishaka roho gusa idafite umubiri muzima. Zirikana ko iby'Imana izakubaza n'umubiri yaguhaye, izakubaza aho indwara zaturutse, izakubaza aho amenyo wayashyize, izakubaza aho amagufa wayashyize, izakubaza aho amaraso uburyo yabaye make kandi waryaga nk'abandi. Zirikana ko Imana ibizakubaza mu gitabo cy'Abakorinto 3:16. Muravuze ngo muzirikane ko ntabwo muri abanyu ngo mwigenge, ahubwo imibiri yanyu ni insengero z'Imana, nuko mutume imibiri yanyu himbaza Imana. Nimuzi ko muri insengero z'Imana kandi ko umwuka w'Imana aba muri mwe. Umuntu utsemba urusengero rw'Imana, Imana izamutsemba, kuko urusengero rw'Imana ari urwera kandi urwo rusengero ni mwe.
ijambo ry'Imana rivuza neza yuko uru rusengero ruvuzwe ari imibiri yacu. Urahirwe izarusange, urahirwe urwo rusengero we kuza wararufashe nabi, urahirwe urwo rusengero yo kuzasanga rwaranduye, naho ubundi iramutse isanze wararwanduje, igasanga indwara zaratuyemo, igasanga imyotsi y'itabi yararugize umukara, igasanga uburozi bw'inzoga bwararuhumanije, ndakugira inama ntabwo umuremyi mwazakiranuka. Byasa nk'umuntu wagutije inzu, yamara kuyigutiza inzu yateye irangi ryiza, inzu yasizemo ibirahure byiza, yarangiza yaza agasanga warabimenaguye, agasanga irangi warikobaguye, agasanga inzu y'amakara warayihinzemo, warateyemo imyaka. Ni umuntu yaba afite ubwenge, nkubwije ukuri ko mutakiranuka. Niko n'Imana mutazakiranuka isanze urusengero rwayo yagutije rwitwa umubiri wawe rwarahumanirwa n'inzoga, rwarahumanirwa n'itabi, amakanseri y'amoko 13 yaramaze kurwinjira, ibyitwa miyome byarinjiye muri nyababyeyi yawe, weho mudamu uri kunyumva, ibibyimba by'amoko byarabagiye mu gifu, amabagiteri yaramaze kuzura mu mubiri, amaraso yaramaze kugira cyitwa infection yaranduye, umutwe waramaze kwangirika, amaso yarangiritse. Ndakubwiza ukuri ntabwo umurimo muzakiranuka kandi uzabibona. Bantu b'Imana mudukurikiranye, Bibiliya itubwira amagambo akurikira mu gitabo cy'Abakorinto 10 urwandiko rwa mbere umurongo 31, namwe iyo murya cyangwa munywa cyangwa mukora ikindi kintu cyose, mujye mukorera byose guhimbaza Imana. Namwe iyo murya cyangwa munywa, mujye mukorera byose guhimbaza Imana. Iyi ngingo yo kurya no kunywa, tugomba kuba turi abantu bayitwaraho neza, tugomba kuba turi abantu bayikiranukaho. Ntabwo Imana yifuza abantu barwaye, kuko mu gitabo kimwe nsoma narasomye ngo iyo abantu barwaye ngo n'Imana irababara. Iyo abantu bari kubabazwa n'indwara, ngo babazwa n'indwara ngo ziri kumisha imibiri yabo, Imana irababara. Mu gitabo cyifuzwa ibihe byose ni ipaji ya 824 nakibwira hari handitse amagambo yantangaje, nagira ngo mwumve yuko kurwara nabyo ari ikibazo. Christ feels the woes of every sufferer. Yesu uri nawe igihe tubabaye, nawe urya yumva atameze neza. When evil spirit tender human frame, Christ felt the cues. Igihe indwara z'imyuka mibi ziri kwangiza inyoko muntu, igihe indwara nk'izo ziri kwangiza impagarika yacu, kimeze nk'aho umwako, when fever is burning up the life current, he feels the agony. Igihe indwara z'umuriro, umuriro wiyadukiza ukaza mu muntu, indwara z'ubuganga, ubwo ni za malariya n'izindi, igihe indwara nk'izo tuzirwaye ziri kumisha amagara yacu, umukiza Yesu burya nawe yumva anyinyiriwe. And he is just as willing to heal the sick now as when he was personally to honor. Niyo mpamvu nawe afite ubushake bwo gukiza abarwayi kandi yakiza hano ku isi. Noneho Christ is the servant and his representative, the channel for his working. He desired to them to exercise his healing power. Umukiza Yesu Kristo twebwe amuhagarariye, ayifuza ko twamubera umuyoboro wo kumukorera. Yifuza kubona abantu burya harimo abazima, yifuza kubona abantu yahaye amagara mazima wakiyafite, yifuza kubona uwahaye amenyo 32 akiyafite ntayakukaguritse, ntanayaboze, ntanayabaye umukara, ntanayabaye kake. Ibyo arabyifuza. Nyuma bavuze ngo namwe iyo murya cyangwa se munywa, mujye mukorera byose guhimbaza Imana. Mu gitabo nsoma cyitwa ubutumwa bwatoranijwe, ni umuzingo wacyo wa 2, paje 340, handitse amagambo akurikira kuri iyi ngingo isaba ko buri wese agomba kwirinda, buri wese agomba kuba maso ku giti cye. Aravuga ati, ngomba kwiga uburyo bwose bushobora gutuma nisobanukirwa ubwanjye,
ngomba buri gihe kurushaho gusobanukirwa uko nafata neza iyi nyubako Imana yampaye, ari uyu mubiri wanjye nahawe n'Imana, kugira ngo nkore ibishobokera byose kugira ngo uyu mubiri umererwe neza. Ni ngombwa kurya indyo inkorera ibyiza birebana n'uyu mubiri wanjye, kandi ngomba kwambara neza ibyambarwa bituma amaraso yanjye atembera neza. Ntabwo ngomba kwibuza gukoresha umubiri wanjye cyangwa ngo niyime umwuka mwiza. Ngaya amasezerano, ngiyi gahunda, ngiyi imikorere y'umuntu wese ugambiriye kubungabunga ubuzima bwe. Bwa mbere, ngomba kwita ku impagarika yanjye. Ngomba gusuzuma ko buri munsi impagarika yanjye yabonye amazi ahagije. Ngomba kureba ko buri munsi impagarika yanjye yabonye indyo yuzuye igizwe n'ibintu bikomeye 5 ugomba kureba ko buri munsi winjiza. Si ukuvuga ngo nibirinda gusa indwara, ibikomeza ibyubaka umubiri, nako nurangiza ngo ujye no kuwubaka, oya n'ibitera imbaraga, oya jya ugenzura ko wariye uwo munsi buri munsi ko winjije na proteine, urebe ko winjije n'ibyitwa lipide, urebe ko winjije n'ibindi n'amazi meza mu mubiri. Utabishyizemo ujye umenya neza yuko harimo ikibazo. Buri gihe ngomba kurya ibyo kurya bitunganye bizabyara amaraso meza kandi afite ibyangombwa. Nzakora ibishoboka kugira ngo igihe nkora imirimo nayo kurenza urugero. Icyatumye Imana imeze ibyatsi ku butaka kwari kugira ngo bikorere umuntu umurimo wabyo. Ndayasubiramo, buri gihe ngomba kurya ibyo kurya bitunganye bizabyara amaraso meza kandi afite ibyangombwa. Nzakora ibishoboka byose kugira ngo igihe nkora imirimo nayo kurenza n'urugero. Icyatumye Imana imeze ibyatsi ku butaka kwari kugira ngo bikorere umurimo wabyo muri njye. Turamutse dusobanuka tukamenya imiremerwe n'imikorere y'ibinyamizi hamwe n'ibyatsi, maze tukiga n'uburyo byajya bitugoboka, nta yindi mpamvu yabaho n'imwe yatuma tujye duhora twiruka dushaka abaganga. Ibyo biramutse bikozwe byatuma rubanda bagira amagara mazima. Bantu b'Imana, muri kumva neza yuko abadukurikiranye, muri kumva yuko dufite akazi gakomeye cyane, muri kumva yuko amagara mazima arashakishwa. Amagara mazima Imana irayifuriza buri wese. Iyi niyo mpamvu Imana yavuze ngo namwe iyo murya cyangwa se munywa mujye mukorera byose guhimbaza Imana. Jya wirinda kurya kuko ushaka, jya wirinda kurya uko umubiri ugutegeka, ahubwo jya urya kugira ngo ubeho, kandi waramutse uririye kubaho wabaho nk'uko Imana yifuza yuko ubaho. Niyo mpamvu mbanze mbabwire yuko gatanga ka mbere Imana yatugeneye ko twarya imbuto. Ese imbuto zitumariye iki? Mu gitabo cyitwa kino gitabo nshaka gusomamo, volume ya mbere page 32, batubwira impamvu Imana yaduhaye imbuto mbere. Kubera iki Imana yaduhaye imbuto mbere? Mu mbuto harimo vitamine C kurusha inyama, kurusha amata, kurusha amagi. Byumye ntabwo binganya n'imbuto. Uwatungwa n'ibi ntarya imbuto yarwara indwara z'injyana muntu. Umuntu aramutse arya inyama, umuntu aramutse arya amagi, umuntu aramutse arya imboga, ariko ntarya imbuto, ntabwo yabirya igihe kinini atari yabasha kurwara indwara zitandukanye, indwara z'amagufa, indwara z'amaraso, indwara z'imitsi yumva n'indwara z'imitsi isanzwe. Ntabwo yabasha kuba atari yabirwara. Imbuto zigomba kubanza ku meza no mu nda mbere ya buri gaburo, kuko zinezeza inzira z'ubwenge, ari iz'amaso, amatwi, amazuru, ururimi ndetse n'ibiganza. Noneho urebe uburyo Satani yaducuritse, aho abahanga benshi ngo bazi ngo imbuto ngo zitwa ngo dessert, ngo ziheruka ibyo kurya, ubwo akaba ari ubuswa. Baravuze ngo imbuto zigomba kubanza ku meza ndetse no mu nda, zikabanzwa zikaribwa mbere, kuko zinezeza inzira z'ubwenge, ari iz'amaso, ari iz'amatwi, ari iz'amazuru, ari iz'ururimi n'ikiganza. Ni ibyo kurya kandi zikaba ari n'umuti. Imbuto zikwiriye kubanziriza ibyo kurya bya mu gitondo
cyangwa iby'andi masaha, ariko tukamenya ko ari indyo yuzuye itagomba kuba imperekeza y'ibyo kurya bindi byavuzwe. Uyu muhanga Dr Pamplona Roger, umudogiteri ukomeye ku isi, avuze gusa ikiza cy'imbuto, avuze ubuhangange no gukomera kwazo, avuze yuko zakabaye ari ibyo kurya bikoreshwa, ariko bigakoreshwa abantu babanje kubibanza ku meza, abantu bakabibanza bakabigira nyambere. Imbuto zitunze amazi, niyo mpamvu zirinda icyaka, zirimo isukari. Abazirya imbuto zifite amazi, zifite isukari, abazirya abarya izo mbuto ntibahorane bafite intege, zifite ibinyamafu byiza. Abazirya bagira imbaraga, zigira fibre. Iyi fibre niyo ituma amamara horoha, abantu bakituma neza gatatu ku munsi. Abazirya bituma neza kandi buri gihe. Zituma vitamine C ikwirakwira neza mu maraso, zica imyanda yo gukura indurwe nyinshi mu maraso. Abazirya ntibarwara indwara ya gute n'imitsi, kandi ntibarakazwa n'ubusa. Ubu dufite abantu benshi ku isi babaye hari abarakare, barakaye, birirwa barakaye, bakarara barakaye. Abo bantu benshi ku isi bariho. Abarya imbuto ntabwo bahora barakaye, abarya imbuto ntabwo babona umwanya wo kurakara, abarya imbuto ntabwo babona umwanya wo kubika inzika, abarya imbuto ntabwo babura kwituma neza, abarya imbuto ntabwo bagira ibitekerezo bibi, abarya imbuto baba bameze neza, kandi abarya imbuto byabakingira indwara nyinshi. Abazirya ntibarwara indwara ya gute n'imitsi, kandi ntibarakazwa n'ubusa cyangwa kurwara ibisebe byo mu nzira y'igogora. Usanga bafite ibisebe mu gifu, ibisebe mu mwijima, ibisebe mu mpyiko, mu gasabo k'indurwe. Nuko imbuto zigira vitamine A na C, zigakingira kanseri, zigira imyunyungugu ya potassium, magnesium na calcium, zikagira fer cyitwa ubutare. Imyunyu ifashe ya mbere mu gukoresha neza umubiri w'umuntu. Reka mbwire mwebwe mudukurikiye yuko kugira ngo umubiri wawe ube ubayeho neza, ukeneye imyunyu ikomeye mu buzima. Ukeneye potassium, ukeneye magnesium, ukeneye calcium, ukeneye cyitwa ubutare fer. Iyi myunyu kariyine ikurikiye ari ine, niyo nyambere mu gukoresha neza umubiri w'umuntu wose. Yamurinda amagufa, yamurinda imihore, yamurinda indwara ziyadukiza, yamurinda indwara z'igituntu, yamurinda indwara zo mu nda, yamurinda indwara z'ubwonko, yarinda amenyo, yarinda umusatsi, yarinda amaso, yatera igikuriro. Yombi irakenewe. Iyi potassium ubwayo, iyo bavuze potassium, ese ubundi abantu benshi ntago bazi ngo iyi potassium ubundi maze iki. Potassium ikoresha neza inzira zo kwihagarika, itera imihore y'umutima kugira imbaraga, hamwe n'indi mihore ni umuti w'umugongo ndetse n'impyiko. Iyo umuntu abuze potassium, agira ibibazo by'impyiko, agira ibibazo by'umutima, agira ibibazo by'imihore, agira ibibazo by'umugongo. Impyiko zashegeshwe no kuziba k'utuyunguruzo twazo, izo bita glomeruli, aho umuntu aba yarwaye indwara yitwa nephrose, ntizishobora kuyungurura potassium neza cyangwa se kwihanganira ibiribwa biyikizeho. Iyo mvuze ibikiza kuri potassium, ubwo tuba tuvuze nk'imineke, tuba tuvuze nk'ibishyimbo by'umweru, tuba tuvuze ibirayi, inyanya, ibihaza, epinari ndetse n'ibindi byinshi bitandukanye. Iyi ni potassium. Umuntu akeneye potassium. Iyi potassium irakenewe. Iyi potassium ni ingenzi. Iyi potassium mu mubiri w'umuntu irakenewe. Magnesium si yaba ifashe iki? Iyi magnesium muri kino gitabo ndi gusoma Delice de Potager, page 83, potassium se wakumva ari iki? Magnesium nako irinda umunaniro, itera guhora ukeye, ikoresha neza imitsi yumva, imyakuro n'imitsi y'umutima ndetse n'amara. Ikoresha ibyo wariye bigahinduka imbaraga. Iyo yiyunze na potassium na phosphore,
igoboka mu kurema no gukomeza amagufa n'amenyo, itera imbaraga mu ngirangingo fatizo yitwa selire, amakuru agatembera neza mu mitsi yumva, igatera imihore kwirambura vuba no kwinyakura. Ubu dufite abantu benshi ku isi bafite indwara z'imihore, aho umuntu wumva ngo mu kanya gatoya ngo ntabasha kwirambura, ntabasha kurambya, ntabasha kugenda. Izo ndwara ubu ziriho, izo ndwara ziri hose bitewe n'uko iyi myunyu yombi yamaze kubura, yamaze gukamuka, kubera ko abantu ntibakunda gukoresha imbuto, ntibazigira nyambere, ahubwo bazisimbuje ibindi kandi bidakwiriye. Niyo mpamvu umuntu wese akeneye potassium, akeneye magnesium, akeneye calcium. Iyi calcium nayo batubwira ibyayo, bakatubwira bati iyi calcium itera kudahungabanywa n'akaraje kose ko mu mubiri, ikingira ibyuririzi, ikongera imbaraga, ikongera ubutaraga, igakingira indwara z'udukoko, irinda umutima n'imitsi y'imijyana, yoroshya amaraso, imenina amavuta mu maraso, igatuma plaquette zikora neza, iraboneza kandi ikaruhura urusobe rw'imitsi yumva, igatuma umuntu yiyumvamo amahoro. Iyi potassium iragenda ikinjira, yarangiza igatuma umutima utera neza, igatuma imitsi y'imijyana ikora neza, ikoroshya amaraso, ikamenina amavuta mu maraso, igatuma plaquette nazo zikora neza, ikagenda igatuma imitsi yose umuntu yumva afite amahoro. Maze umuntu, hakaba hari abantu benshi ubu ngubu baryama aho kugira ngo buke baruhutse, bugacya wagira ngo bareba kubitwa. Aho kugira ngo umuntu aryame buke impagarike ye iruhutse, ugasanga ahubwo umuntu bukeye yumva yarushye, ugasanga umuntu bukeye yumva ananiwe, ugasanga bukeye umuntu yumva atakandagira. Baravuze bati dukeneye nabo kuba dufite potassium. Abantu b'Imana mudukurikiranye, ubutumwa bwiza ni bwiza, bugambiriye kudukiza, bugambiriye kutuvura, bugambiriye kudufasha. Ni umuti mwiza w'indwara, ni umuti mwiza w'ingirakamaro, ni umuti mwiza dukeneye. Buri muntu wese udukurikiranye akeneye bene iyi miti. Ukeneye imiti myiza y'ingirakamaro, iyi miti myiza ifite akamaro, iyi miti myiza ijambo ry'Imana ritubwira. Niyo mpamvu ukeneye kurya imbuto buri munsi. Mu mbuto harimo flavonoide, antocianine, nibyo bituma imbuto zihinduka umuti urinda imitsi kumagara, kandi zikoroshya amaraso no gukingira kanseri. Izi mbuto impamvu, dore izi mbuto ni ingirakamaro. Dore ibyo imbuto zitagira, imbuto zigira urugimbu, ntizikumira intungamubiri. Amakakama y'imbuto ntabwo yangiriza umubiri. Hepfo, imbuto ni ibyo kurya byiza, iyo ziriye nta bisigazwa bibi zigira mu mubiri, mu maraso no mu mara, bitewe n'uko zitera kwihagarika neza. Zituma ibisigazwa n'imyanda yo mu maraso bisohoka neza, zikoresha impyiko neza, zoroshya amara, zikayazibura. Bitewe n'uko zikize kuri vitamine A na C, zirinda gusaza imburagihe no gushanyarara, nibyo bitwa arteriosclerose. Zirinda imitsi, zirinda kanseri n'izindi ndwara z'amoko atandukanye. Izi ni imbuto. Izi mbuto ni ingirakamaro. Izi mbuto ni iz'ingenzi. Izi mbuto zifite akamaro ku bazikoresha. Niyo mpamvu kurya imbuto buri munsi byaba ari ingenzi. Byagenda bigakingira amakanseri, bigakingira indwara, bigakingira ubumuga, bigatera amagara mazima, bikagenda bikavura, bikagenda bikaboneza buri kantu kose, kuko imbuto ari ingirakamaro. Hepfo baranditse bagira batya bati kurya imbuto bikingira guturika kw'imitsi yo mu bwonko no kugabanuka kw'imitsi y'umutima. Uko umuntu arya imbuto kenshi, niko aba yikingira kanseri yo mu myanya igogora, y'ubuhumekero no mu nzira zo kwihagarika. Uko umuntu arya imbuto kenshi, niko umuntu aba agenda yivura. Uko umuntu arya imbuto kenshi,
niko bimurinda. Uko umuntu arya imbuto kenshi niko bimuvura, niko bimukingira. Imbuto ni isoko y'ubutaraga, gukomera, ubuzima. Imbuto zifite akamaro katagereranywa mu byo kurya byose umuntu yahawe. Imbuto ubwo washaka ubutaraga, ubwo washaka amagara mazima, yagenda akajya arya imbuto. Noneho bana b'Imana, tujya ku ngingo yihuta, wakora iki kugira ngo ukereze ubusaza? Wakora iki kugira ngo uye gusaza imburagihe? Bwa mbere y'ibindi, wamenya gute ko ushaje? Wamenya gute ko wamaze gusaza? Icya mbere, iyo udafata mu mutwe ibyavuzwe, uba wamaze gusaza. Ubu ni ubusaza buriho, ntibugombera imyaka myinshi, ahubwo abantu barababwira kugeza ubwo n'ubu ngubu hariho abagabo batibuka amazina y'abana babo. Ubwenge bwaramaze gusaza, ubwenge bwaramaze kurambirwa. Kabiri, wamenya gute ko ushaje? Iyo ibyo kurya byose bitakikuryohera, uba ushaje. Ngo ubu ngiye ngo mureba, ngo nsigaye ngo numva ngari imboga, ngari imbuto, ngari inyama, ngari umuceri, ngo nta na kimwe kikindyohera. Ni ubusaza. Ukeneye kwivugurura, ukeneye kuba ufite impagarike yongera kwivugurura. Gatatu, wamenya gute ko ushaje? Iyo uryama ugatinda kubura ibitotsi. Kane, iyo ubyuka ukabyuka urushye. Warangiza. Gatanu, niyo urakara ubusa. Iyo ushaje, ngiye ibimenyetso byanga ko umuntu ashaje. None wakora iki kugira ngo ukereze se gusaza? Ingingo zawe zihora zifite itoto. Warya iyihe mirire yakurinda izo ndwara zo gusaza? Ni abantu b'Imana barakubwiye bati muri izi ndwara zivuzwe dukeneye wakereza utubusaza. Nubwo utashobora kugendera n'isaha ikorera mu ngirangingo zawe, ariko hari uburyo bune bwo kurwanya imyanda ikuzereramo. Icya mbere, wakora iki? Uba ukeneye gukoresha ibyo kurya bitunganya umwijima. Ukoresha kurya imbuto nyinshi n'imboga zongera indurwe, harimo nka ritishu, harimo radi, harimo intoryi, harimo amavuta ya elayo, ipapayi ndetse n'izindi mbuto zitandukanye. Iyo ukereza ubusaza, wihatira kurya imboga n'imbuto, kandi ntabwo bivangwa, ahubwo barabitandukanya. Jya wihatira kurya radi, wihatira kurya intoryi, kuko wihatira kurya amavuta ya elayo, urya ipapayi. Ku ngingo ya kabiri, jya uhumeka umwuka mwiza. Gatatu, jya wihatira kurya ibyo kurya, wibuza kurya ibitera impatwe. Ibitera impatwe, constipation, jya wihatira ibyatuma usohora ibyuya kenshi. Kurya ibyo kurya bifasha impyiko, umwijima n'uruhu mu gusohora imyanda. Iyo uhangana n'ubusaza, urinda ingingo zawe zikurikira: urinda impyiko, urinda umwijima, urinda uruhu, kuko ibyo byombi iyo byamaze kurwara, ubusaza buba butangiye niyo utagira imyaka ikwemerera gusaza. Niyo mpamvu ubu hariho abasaza imyaka 30 n'aba 80, ariko ugasanga abashaje kurutaho ni aba 30. Ntibibuka, ntibaryoherwa, ntibazirikana, barakara ubusa, ntibabona ibitotsi, akaba ari ubusaza. Ku ngingo ya gatatu, nushaka kwirinda ubusaza, jya wirinda imyanda ikomoka mu byo kurya, mu byayobya ubwenge bwawe, ubwo ni inzoga n'itabi. Ukarya ibyo kurya byahinzwe mu butaka bwiza, ukibuza itabi n'ibindi biyobyabwenge byose. Ku ngingo ya kane, jya ugira gahunda nziza yo kubikoresha. Gatanu, jya ukoresha imbuto zo mu bwoko bwa agrime. Bavuze imbuto zo mu bwoko bwa agrime, bavuze indimu, bavuze amacunga, bavuze mandarine, bavuze pamplemousse, bavuze izo mbuto zita agrime. Izo bita agrime ni imbuto zina zitwa amacunga, indimu, mandarine, ibita za pamplemousse, ibi bita watermelon. Izo mbuto zose ziri mu uwo muryango zikingira ubusaza. Ibyo bikaba biburizamo imyanda izerera mu mubiri,
bikarinda ingirangingo fatizo gusaza ubusabusa. Ukeneye aritishu, ukeneye seleri na onyo. Ibi ubwabyo bifasha seleri na onyo ugakoramo smooth nziza, biba bifite ubushobozi bwo koza amaraso maze imyanda yayo yose igasohokera mu nkari. Niyo mpamvu ku bantu bose bakeneye kurinda ubusaza, mujye mufata seleri, mufate onyo, mubishyire muri blender mubisye neza, nimurangiza mu nkwiyo smooth izaba igiye koza imbuto z'indwara mu maraso. Ukeneye imbuto zifite kuri vitamine E. Izi vitamine E ivugurura imyanya ishinzwe gutunganya urubyaro. Bavuze zitwa amande, bavuze ubunyobwa, bavuze sezame. Izo zombi zifite vitamine E zinakingira kanseri. Ukeneye guhangana no busaza, urya inkeri. Inkeri zikingira, zikungahaye ku mavitamine akingira umubiri wose, ari vitamine A, vitamine C na vitamine E. Ukeneye tungurusumu. Iyi tungurusumu nayo yitwa selenium, ukaba umunyu ngugu usanura umubiri, urimo n'umusemburo mvuzo ukingira ingingo igizwe na vitamine A, C na E, ikaba ikingira umubiri kanseri no gushanyarara kw'imitsi. Niyo mpamvu umuntu wese agomba kuba azi kurinda ubuzima bwe. Abantu bahangana n'ubusaza baba bakeneye kunywa umutobe w'igisheke. Igisheke ni ingenzi ku bantu bose bagambiriye guhangana n'ubusaza. Ni ingenzi ku muntu wese uri gushaka gucikanwa no kugira amagara mazima. Ni ingenzi ku muntu wese ugambiriye kugira amagara meza. Ni ingenzi ku muntu wese ugambiriye gusaza neza. Niyo mpamvu mwebwe mudukurikiranye nababwira ngo mujye mwihatira gukoresha ibigwa neza umubiri, mujye mwihatira gukoresha ibitangiza umubiri, bizabasha kubarinda. Niyo mpamvu turi mu minsi iheruka aho abantu bumva nabi, aho abantu ubabwira ibintu by'ingirakamaro bakumva bitari byo, aho abantu ubabwira uko bakifata bakizanira ibyabo, aho abantu akamenyero kabayoboye. Mu gitabo mfite ahangaha batubwira ese ugeze mu busaza wakora icyo kugira ngo wirinde kanseri. Kanseri ubwayo, iyi ndwara ya kanseri nayo imaze kuba gikwira ku isi. Muri iki gitabo nagira ngo mwese muzirikane, iki cyitwa Encyclopedia for Foods and Their Healing Power, page 386 hatubwira amagambo nagira ngo mwumve. Iki gitabo batubwira igitwa kanseri. Iyi kanseri akaba ari gukora kurenza urugero k'urugingo, rukarenza urugero, rukarwara, niba ari ukuboko kukarenza urugero, ikaba ari kanseri. Muri kino gitabo bagerageje kuvuga gusa ni ibiki bitera kanseri. Iyi kanseri bavuze ibiyitera 13, nagira ngo mwese mujye mukoresha ariko mufitiye amakenga yabyo. Icyambere gitera kanseri ni ukunywa amazi akonje cyane. Aho umuntu akubwira ati ngewe muganga yambwiye ngo ujye muganga akakubwira ngo ujye unywa amazi, ukajya unywa n'amazi y'ubutita akonje cyane kandi hariho ubukonje. Ayo mazi yagiye muri firigo, iyo ubwayo agenda iyo yakonje cyane yigiramo uburozi bwa dioxine. Niyo mpamvu ubu burozi nabo bwakangiriza umuntu, iki gitera kanseri. Kabiri ni isukari nyinshi yo mu ruganda. Isukari tubona iri mu byo kurya tukunda gukoresha, zitwa za bombo, iyi mitobe ya juice, bakubwira yuko nabyo bitera kanseri z'amara manini, kanseri z'igifu, kanseri z'inkondo y'umura, bitewe no buri munsi kubihorera. Ibi birungo bikarishye dushyira mu byo kurya nabyo twongeramo urusenda, ibi birungo bikaze byatuma haboneka kanseri zo mu muhogo. Ibi byo kurya bifite urugimbo rwinshi kubikunda kubikoresha buri munsi, ni amagi, ni amata, ni amafi, ni inyama, kubihorera buri munsi kenshi barakubwira yuko nabyo byakongera kanseri, bikongera kanseri y'amabere,
ikongera kanseri y'igifu, kanseri y'ibihaha, kanseri y'urwagashya, kanseri y'amara manini, kanseri y'umurerantanga, kanseri y'ababyeyi, kanseri y'amabere ndetse na kanseri zo mu mazuru. Ikawa ibyo kofi muri izo kafeyine iri muri byo ni itera kanseri y'amabere. Ikindi cyavuzwe bavuze bitwa indagara ntoya, bitewe n'uko aya mafi arya ibinyabutabire birimo imbuto za kanseri, atera kanseri z'ubwoko bwose mu mubiri. Ibisindisha, inzoga, ibisindisha birimo inzoga bihembura kanseri, na bya bindi bivuga ko haba harimo umuti nka za divayi, nka za byeri n'inzoga zitukura. Ibi binyobwa byose ntibisaba kubanza banywa byinshi cyangwa ngo ubone ngo urware kanseri, ahubwo nubwo wakoresha gake gake cyane wazahura n'ingaruka zabyo. Abashakashatsi bagaragaje ko kunywa ikirahure kimwe cy'inzoga buri munsi byongera ibyago byo kurwara kanseri y'amabere ku rugero rwa 250%. Aba bashakashatsi ni na kaminuza, uyu mushakashatsi w'umunyamerika witwa John Hopkins muri 2009 yagaragaje ko abantu baramutse banywa inzoga, ikirahure cy'inzoga ku munsi kimwe cyonyine, atari abanywa ikaziye n'abanywa amacupa menshi, waba ufite ibyago byo kurwara kanseri ku rugero rwa 250%. Kanseri urumva ko yaba yaje rero. Ibitera kanseri bindi ni imikati y'imyeru. Iyi mikati nayo ikaba iyo inagerejwe cyane ikaba yatera kanseri. Ibindi ni amavuta afashe mu nganda. Ibindi ni itabi, kubera ko abakoresha itabi barinyuza mu kanwa, kubw'ibyo ryafatwa nk'ibyo umuntu ariye. Ubona nubwo itabi ritera ibisebe byo mu gifu, rinafite uruhare mu runini mu gutera kanseri zikurikira: iy'ibihaha, iy'igifu, iy'umunwa na kanseri y'umuhogo. None se tugana ku musozo, wakora iki ngo uhangane na kanseri? Bwa mbere, uramutse ubona ushaka kwirinda kanseri y'agasabo k'indurwe, uryo ry'imbuto, uryo ry'imboga, cyane pinari, cyane karote, cyane beterave, ndetse uryo genzura ko buri munsi wariye vitamine A, vitamine C na vitamine E. Ku ngingo ya kabiri, uramutse ugira ngo utazarwara kanseri y'ubwonko, uba ukeneye vitamine C na vitamine E. Vitamine C ni imboga, ni ziri mu mbuto. Vitamine E uba ukeneye ibinyama kakama bifite amavuta, ubu mbavuze ibihwagari, kokonati, amata ya soya, ibinyampeke, ingano zimeze ziba ziri ku isonga. Uba ukeneye sezame, uba ukeneye ubunyobwa kugira ngo uhangane na kanseri y'ubwonko. Kanseri y'amabere, uba ukeneye soya, uba ukeneye amata yayo, uba ukeneye tofu, uba ukeneye imbuto, uba ukeneye imboga, by'umwihariko karote na epinari, amavuta yerayo, tungurusumu, beta carotene na provitamine A na vitamine E. Byo ukeneye imbuto, indimu, amacunga n'inzabibu, umutima w'imfizi, imboga uba wavuze intoryi, ibiringanya, amashu, karote, inyanya, tungurusumu, igitunguru cyawonyo. Uramutse ushaka kwenda kanseri yo mu muhogo, uba ukeneye imboga rwatsi, uba ukeneye kokombure, uba ukeneye inyanya, uba ukeneye watermelon, uba ukeneye indimu, uba ukeneye amapera, amavuta yerayo, amavuta y'ibihwagari. Kanseri yo mu kanwa, uba ukeneye amacunga, uba ukeneye imboga by'umwihariko zikungahaye kuri karotene, uba ukeneye imyembe, amacunga, inanasi, pome, umutima w'imfizi, pasteke, watermelon, hamwe n'imboga zose zifite ibara ry'umuhondo kuko zifite vitamine A. Cervical cancer, kanseri y'inkondo y'umura, uba ukeneye imbuto, imboga, cyane cyane gikize mu beta carotene, vitamine C, folate, ibirinda umugese aribyo vitamine A na vitamine C na vitamine E. Kanseri y'amara, uba ukeneye fibre. Iyi fibre iboneka mu byo kurya byose bitanyujijwe mu ruganda ngo bimarwemo bikamure. Uba ukeneye imbuto, uba ukeneye imboga, cyane karote na epinare, ibinyampeke, kandi uba ukeneye calcium.
ibikingira kanseri y'impyiko ni indimu, ni amacunga, ni mandarine, ni pamplemousse, ni ikitwa clementine, ni pome, ni imyembe, ni inanasi, ni noix de coco, umukate wuzuye, watermelon, asperge, celery, perisile, militire, ibihaza bifite vitamine C na vitamine E. Mu mboga uba ukeneye amashu, ukeneye ubunyobwa, ukeneye beterave, ukeneye kongera amavuta yerayo, uba ukeneye n'amasaka yinitse mabisi atetswe nk'impengeri, wongeyemo erayo bikavura impyiko kandi bikatuma utazirwara. Kanseri y'umwijima uba ukeneye imboga, uba ukeneye intoryi, ibiringanya, karoti, amashu, pavuro, ibihaza na tangawize. Kanseri y'urwagashya uba ukeneye imbuto, ukeneye imboga, ibinyamisogwe, ibinyampeke, ukeneye amacunga, watermelon, pome, umutima w'imfizi. Kanseri y'igifu niyo dusorejeho, uba ukeneye inanasi, umucunga, ibinyampeke, ibigori n'umugati wuzuye. Mu mboga uba ukeneye tungurusumu, igitunguru cyabonyo, uba ukeneye amavuta yerayo, ibihwagari, amata ya soya n'ibiyikomokaho. Abantu b'Imana dukeneye kuba tuzi mu kwirinda indwara, dukeneye kuba turi abambere mu kwikingira indwara, kuko byaba ari ingenzi ko buri wese yaba arinda amagara ye. Imana itwifuriza gukoresha imiti myiza. Mu mapaji 2 turasorezaho mu gitabo kiraha, nifuza ko nasoma n'amagambo maze mwese muyazirikane. Iyi ntego nziza nagira ngo buri wese dukurikiranye ayizirikane kandi ayishyire mu bwenge. Kino gitabo kitubwiye ibingibi bikurikira, ano magambo akurikira kandi akomeye. Mwese ngira ngo abatwumva, iyi nshingano yo kurya neza ni ingenzi. Paje 45 kino gitabo kiratubwiye ano magambo akurikira. 85 handitse agira hati, mu gitabo cyitwa inama ku mirire, amazi meza ni umugisha ku barwayi no ku bantu bose bazima. Uwo mugisha twaweherewe n'Imana, iyo yakoresheje uko bikwiriye ahesha amagara mazima. Ni ikinyobwa Imana yihereye abantu n'inyamaswa. Mu yamwe mu buryo buhagije afasha impagarike, akayitera kurwanya indwara. Hepfo, nzajya ndya ibyo kurya mbyitondeye kugira ngo naye kwikoreza umubiri wanjye imitwaro y'imburamumaro. Nzihatira kugirira abandi umwuka mwiza. Mu rwanjye ruhande nzishakira ko nakora imyitozo ahari umwuka mwiza. Ngomba kwiyuhagira buri gihe kandi nkanywa amazi meza aryoshye mfite ubwisanzure. Ngiyi intego. Ngomba kurya ibyo kurya byiza bizatera impagarike yanjye kugira amagara mazima, bizandinda indwara, bizandinda kwangirika. Ngomba kurya ibyo kurya byiza bizatuma mbaho meze neza, bizandinda gushanyarana kw'imitsi, bizandinda indwara z'umutima. Niyo mpamvu ibyo kurya byiza bishiti myiza Imana yaremeye umuntu. We should teach others how to perceive and to recover health. Tugomba kwigisha abandi uko babungabunga amagara yabo. For the sick, tugeze ku barwayi, we should use the remedies which God has provided in nature. Tugomba kwereka abarwayi imiti karemano Imana yabaremeye. And we should point them him who alone can restore. Kandi tukabakorera gusa kubasha kubakiza. It is our work to present the sick and the suffering to correct their arm for our faith. Tugomba gushyira abarwayi mu kiganza kibacigatira cyo kwizera. We should teach them to believe in the great healer. Kandi tugomba kubigisha kwizera umuganga mukuru. Imana idushoboze ku imirire yacu yabi yo kudukingira indwara. Imana idufashe kugira ngo impagarike yacu iye kuba ubwo tubonye ko yugarijwe n'indwara, imirire yacu nayo Imana idufashe kugira ngo ibe ariyo kutubyarira amagara mazima, ariyo yo kudutabara. Imana ibitwumvishe, Imana twese bidushoboze mu izina rya Yesu, amen. Reka dusoze rero dusenze
kugira ngo dutandukane mu kiganiro cy'uyu munsi. Turagushimye data mwiza, tugushimiye ko duhaye amagambo yawe yo kuduhugura, ugiye kuyumvira no kuyagenderamo, ubidushoboze twese mu izina rya Yesu, amen.